Niba warakurikiranye inkuru yari yo yose ivuga ku bijyanye n'itegurwa ndetse n'ishyirwa mu bikorwa rya genocide yakorewe abatutsi, ndahamya ko wumvise ikintu cyitwa Hutu Power, cyangwa se niba warakurikiranye ubuhamya bw'abarokotse genocide yakorewe abatutsi. Hari aho bagira bati, nuko abapawa baranyirukankana mva ha ngira ha ndabasiga, abandi bati kanaka yari umupawa ukomeye. Nanone kandi abashakashatsi n'abanditsi nabo mu nyandiko zabo zitandukanye bati hari MDL Power cyangwa CPL Power, rimwe na rimwe kumva aba banditsi barabyitsagaho cyane bati Hutu Power niyo yatumye u Rwanda rugwa mu kaga rwagwemo mu 1994. Ukumva ijambo Hutu Power riragaruka kenshi ndetse ukagira naho ryibazaho mu buryo bukomeye, ndetse naho dukurikiye wasanga ujya wibaza byinshi kuri Hutu Power. Ariko se ubundi wawiyize ibingana iki ujye uyibazaho nawe? Niba ujye uyibazaho rero ukayoborera igisobanuro nk'uko dusanzwe tubikora mu biganiro byacu tubagezaho ku Ntsinzi TV. Reka tukumara amatsiko tugaruka ku byihariye bya Hutu Power, tunareba inkomoko yayo n'amateka yayo yihariye. N'ikiganiro ibyahejwe ukurikira ku Ntsinzi TV wakiguteguriye ni Bizimana Christian, naho nge wumva ugiye kukikugezaho mu ijwi nitwa Prudence Nsengo Mukiza. Turashaka kwamagana ari amarorerwa iriya politike y'urugumwa yo gutsembatsemba. Iyi politike batubwiye kuri 15 z'ukwa 11 igihe Mugesera yakoreraga mitingi ku Kabaya, akavuga yuko ngo inzira yoroshye izatuma emerezi ikomeza gutegeka ari ugutsembatsemba, ari ugukegeta amajosi. Twebwe rero ibyo nibyo twamagana. Tariki ya 21 z'ukwezi kwa 10 1993 mu Burundi, Perezida Melchior Ndadaye wategekaga Burundi yishwe n'agatsiko k'abasirikari bashaka guhirika ubutegetsi mu gihugu cy'u Burundi. Ako kanya urupfu rwe rukimara kumenyekana mu Rwanda, ibintu byaracitse. Umutekano uradogera maze abategetsi b'abaheza nguni b'abahutu batari bashyigikiye amasezerano ya Arusha babigira urwitwazo, bashyira ahagaragara politiki yabo n'ubundi yari igamije gucamo kabira amashyaka yarari mu ruhande rurwanya leta, akaba yaranashyizwe muri guverinoma y'inzibacyuho yateganywaga n'amasezerano y'amahoro ya Arusha. Iyo politiki yari Hutu Power yashyizweho ku mugaragaro nyuma y'iminsi ibiri y'urupfu rwa Perezida Melchior Ndadaye. Hari tariki 23 z'ukwezi kwa 10 1993 ubwo abarwanashyaka bavuye mu mashyaka atandukanye ndetse n'abarundi bari mu Rwanda baba impunzi ndetse n'ababaga mu Rwanda mu buryo busanzwe bahuriraga kuri stade ya Kigali Nyamirambo mu myigaragambyo yahawe intego yo kwamagana urupfu rwa Perezida Ndadaye. Muri uko guhura nibwo Karamira Frodouari wari vice perezida w'ishyaka rya MDL yatangarijemo ikitwa Power. Amwe mu magambo yavuzwe n'uyu mugabo witwa Karamira Frodouari icyo gihe yaragize ati, twavuze neza ibyo mugomba kwirinda, muzirinde kurwanya undi muhutu, twaratewe natwe ntago tugomba kwitera, dukumira umwanzi ushaka kutwambura ubutegetsi. Hutu Power, MDL Power, MDL Power, Interahamwe Power, GDR Power, abahutu bose Power. Iki ni igice cy'imbwirwaruhame ya Karamira Frodouari yagaragazaga ikintu gikomeye yahinduye mu bitekerezo by'abanyarwanda rituma u Rwanda rugana mu icuraburindi rya genocide yakorewe abatutsi. Uyu mu Rwanda shaka bo hino yitwa Karamira Frodouari, wa wundi waduhaye inzu y'ishyaka. Mu Rwanda shaka Karamira Frodouari ni umuntu witangiye ishyaka ryacu cyane, muza aho ibendera ryacu rizamuye i Kigali ni ukubera we yaradufashije cyane. Mwongere mu muhamasi. Kubera iki Karamira yaratangije cyari kigamije gushyira umusozo kuri propaganda zari zimaze hafi imyaka itatu zo gushyira hamwe kw'abahutu, abanyapolitiki, abanyamakuru ndetse n'abanyamadini bakanguriraga abahutu bose bo mu Rwanda kuva kuwo mu Kinigi mu Ruhengeri ukagira kubo ku Kanyaru muri Butare, ndetse no kuva ku bari Rusumo Kirehe Kibungo ya kera kugera kuwo mu Bugarama muri Cyangugu. Kuki bakanguriraga icyo kintu gisa n'ihuriro ryo guhuza imbaraga zose z'abahutu cyiswe Hutu Power? Muri imbwirwaruhame ya Karamira Frodouari yahereye kuri Hutu, iyi Hutu yari ikita rusange ikaba n'impamvu yo guhuza abantu bose bahurije hamwe. Cya kabiri yavuze ni MRN de Nasedel. Mu kuvuga aya mashyaka yombi kwari ukwerekana ko abahutu bose bamaze guhurizwa hamwe mu bitekerezo rukomatanya bya Hutu Power bagombaga gukurikiza no gushyigikira ibitekerezo by'umurongo wa MRN de Nasedel mu buryo butishishanya. Yagarutse kuri MDL nk'ishyaka ritavugaga rumwe na MRN de. Mu kuvuga iri shyaka yarabereye vice perezida kwari kugaragaza ko mu kitwa Hutu Power amashyaka atandukanye abahutu atakiri ngombwa, ko ahubwo hagomba kuba gushyira hamwe ko abahutu bakagira ubufatanye kabone niyo babaga bava mu mashyaka atandukanye. Icyo ni nacyo yagaragaje avuga Interahamwe na CDR. CDR zari urugaga rw'urubyiruko rwa MRN de, naho GDL ikaba urugaga rw'urubyiruko rwa MDL. Abe kenshi bajyaga banahangana bashingiye ku mirongo n'ibyerekezo bitandukanye by'amashyaka yabo, ariko nanone icyo yashakaga kugaragaza nuko bishingiye kuri politiki na filozofia ya Hutu Power. GDR n'Interahamwe
ngo bagomba kwa hamwe bose bakajya mu cyerekezo kimwe cya Hutu Power. Arangiza soza agira ati abahutu bose power, iki nicyo yibutsaga ko abahutu bose bagomba kwisanga muri ingengabitekerezo, bose bagomba kujya muri Hutu Power. Nyuma yo gukangura abahutu kwihuza mu mbaraga zabo nyinshi, cyagomba gukurikiraho kwari ukwikiza umwanzi wabo wari ubarembeje akaba n'umwe rukumbi. Uyu mwanzi yari umututsi, aho yavaga akagira hose ngo bagomba kumwikiza. Ibi bitekerezo Karamera arashyize hanze byarevuye mu mbwirwaruhame z'abanyapolitiki no gukoresha amagambo yihishe ya za code, noneho bijya ku mugaragaro. Iyi politiki yakwiye hose muri byose by'amashyaka yari mu gihugu. Karamera Frodoari yavuye muri MDL yari isanzwe ajya mu kitwa MDL Power, hahise ajya n'abandi barwanashyaka bari basanzwe ari ba MDL. Mu buryo bwumvikana MDL yaracitsemo kabiri, habaho MDL ya Karamera Frodoari na MDL trashyikiye politiki ya Hutu Power ya Twagiramungu. Turashaka politiki rero y'ubumwe nyabwo munyarwanda munyarwandakazi aho bose ukagenda wenyine mu gihugu cyawe ugafukamye wenyine ukagenda wenyine ukumva ko nta muntu n'umwe ugomba guhakirwaho cyangwa guhakwaho kugira ngo ubeho ukumva ko igihugu ari icyawe nyine umuri wese kandi. Muri MDL Power hahise ajya amandi mazina yarakomeye muri MDL yahise yiyunga kuri Karamera Frodoari. Ayarimo Shingiro Mbonyumutwa, umuhungu w'imfura Mbonyumutwa Dominique, ndetse n'abandi nka Murego Donati, Sebatware Andrea na Jean Kambanda. Hakurikiyeho umurwanashyaka Kambanda Yohani, umusore rwose umusore. Uyu murwanashyaka Kambanda yobora komisiyo y'ubukungu, mbese ubukungu bw'ishyaka niwe akaba ndetse ari umuyobozi mukuru ufatanya n'umuzungu hariya muri New de Banque Populaire Kigali. Ikindi gice kitari Power cyari gikomeje kurwanya MRND, abagisigayemo bari Faustin Twagiramungu, Madame Agatha Uwiringiyimana, Boniface Ngurinzira n'abandi batandukanye. Iri shyaka rigicikamo kabiri, ibintu byaradogereye. Barwana shaka ishaka ya MDL banje kubaramutsa ni mugire demokarasi muri Repubulika. Sozere yumvuga ko iki gihugu kigomba kuyoborwa n'abagishakira amahoro, abagishakira intambara bakivemo. Uburyo na kinyamateka kinyamakuru cyari cya Kiliziya Gatolika cyakiyowe na Padri Somana Andrea cyahisemo gushyigikira igice cya MDL Power. Irindi shyaka ryahise ricikamo ibice ni PL, aho wari perezida waryo ku rwego rw'igihugu Justin Mugenzi nawe yahisemo kunga mu rya Karamera Frodoari, ayoboka politiki yo gushyigikira MRND maze atangiza icyitwa PL Power, maze nawe ajyana abayoboke benshi bava muri PL bajya muri PL Power. Abahise biyunga kuri Mugenzi barimo Agnes Ntamabyariro na Stanislas Mbonampeka. Turashaka kwamagana ari amarorerwa iriya politike ya ruvumwa yo gutsembatsemba. PL yasigaye itari PL Power, yari kiri mu murongo wo kurwanya MRND yorezwagamo Randwari Ndasingwa, Venansika Bageni, Odete Nyiramirimo n'abandi batandukanye. Muri PSD ho gucikamo ibice bibiri ntabwo byakunze, kuko abayobozi bayo ku rwego rw'igihugu bakomeje kunga ubumwe bakomeza kuba umwe. Nta gice cya Hutu Power kigeze kigaragara muri PSD. Dushyigikire twese ko iriya mishyikirano yarusha yarangira vuba kandi kabako k'umuti w'ingirakamaro w'amahoro muri iki gihugu. Niyimwiyame abagerejeho bavugisha bavanga mu byabo by'uko banga imishyikirano yarusha kandi bakayanga nta yindi nzira bafite. Barabafata uko bari babavanga n'ubukene wabonamo, babavanga n'ubujyahabi. Nimwihutishe rero igitekerezo cyanyu kugira ngo imishyikirano yihute, nta yindi nzira yatuma abanyarwanda kongera kugira ihumure mu gihugu cyabo. Byatumye PSD isigara ari ryo shyaka mu yarakomeye ritacitsemo ibice, kuko yaba perezida Nzamurambaho Frederic, vice perezida Ngango Felisiani ndetse na Gatabazi Felisiani wari umunyamabanga mukuru w'ishyaka bakomeje kumwe kugeza bapfuye. Ariko nanone ntibyabujije ko hari abarwanashyaka biri shyaka ku gite cyabo bagiye mu gice cya Hutu Power barimo Emmanuel Ndindabahizi, François Ndungutse, Nsengiyumva Rafiki ya Sente n'abandi batandukanye.
ku mugaragaro nta PS de power yabayeho za power zagiye zitangizwa n'abara bayoboze b'amashyaka nka Karamira Frodouari wari vice president ku rwego rw'igihugu muri MDL naho Justin Mugenzi yari president wa PL ku rwego rw'igihugu aba rero no batangije kitwa power hutu power mu mashyaka bari barimo ndetse no murindi shyaka ryitwa PDC ryari yarahawe umwanya muri government y'inzuba cyo yaguye yemewe n'amasezerano ya Arusha naryo barwana shyaka baryo benshi bisanze muri politiki ya Hutu Power ariko gasanga bisunga abandi bo muri PL Power na MDL Power kubera ko iri shyaka naryo yasaga naho ari rito yaranije n'andi mashyaka rero mu bamenyekanye muri PDC bari bakomeye muri Hutu Power ni Jean-Marie Vianney Somana Celeste Kabanda na Gaspar Ruhumuriza iyi politiki yo gushinga ibyitwa Hutu Power kugira ngo bisenye amashyaka yaramaze igihe kirekire arwanya politiki za MRND cyacuzwe na MRND mu migambi yo gusenya no kwangiza Burundi ishyirwa mu bikorwa by'amasezerano y'amahoro ya Arusha iyi perezida Habyarimana na bagenzi be kubera ko Hutu Power yagize ingufu zikomeye mu mashyaka mu gihugu amashyaka yose atangira gucikamo ibice atangira kugira umwiryane hagati y'abayarwanya na shyaka bayo bacikamo ibice bibiri ikindi ibyo guhuriza hamwe abahutu muri Hutu Power byatumye intambwe ya nyuma yo gutegura genocide ikorwa neza kuko interahamwe zatangiye imyitozo zitoza abaturage bitwaje Hutu Power no guca mu mashyaka yaramaze gucika mice bya Hutu Power abatari mu gice cya Hutu Power ngo bashyigikire politiki ya genocide yo gutsemba abatutsi nibo bitwaga abagambanyi aba nibo bagombaga kwicwa mu gihe genocide yakorewe abatutsi yari kubitangiye ndetse nako byagenze kuko mu gihe ndege Habyarimana yahanurwaga abanyapolitiki batabishyigikiye politiki barimo abayobozi ba PSD barimo Nzamurambaho Frederic na Ngango Felicien twagarutseho hejuru banze kujya mu byitwa Hutu Power n'uwitwa Gatabazi Felicien bahise bicwa abandi bishwe muri abo na bari mu mashyaka ya PL na MDL batari muri Power aho bavuga nka Uringiye Imana Gata na Ngurinzira Boniface ndetse na Rucogoza Foste bo muri MDL harimo kandi Randoire Ndasingwa Venancy Kabageni na Maître Niyoyita bo muri PL hishwe kandi abanyamategeko batari bashyigikiye iyo ngengabitekerezo barimo Joseph Kavaruganda abanyamakuru barimo Rwabo Kwisi Vincent Lavi wari warashinze ikinyamakuru Kanguka ndetse n'undi munyamakuru ari cyamamare mu kurwanya politiki ya Hutu Power bwana Kameya Andre dusoza iki kiganiro reka tugaruke mu buryo bw'incamake ku buzima bwa Karamira Frodouari uzwa kenshi na politiki ya Hutu Power kubera imbwirwaruhame twagarutseho yavuye kuri stade ya Kigali Nyamirambo tariki 23 z'ukwezi kwa 10/1993 Karamira Frodouari yari yaravutse tariki ya 14 z'ukwezi kwa 8/1997 avukira mu cyahoze ari komini Mushubati mu cyahoze ari Gitarama uyu Karamira yabaye vice president wa MDL ku rwego rw'igihugu anabikesha ko yari umuntu uzwi kandi w'umukire wari umucuruzi ukomeye nkuko twabigarutseho Karamira yabaye umwe mu banyapolitiki bamamaje ingengabitekerezo ya Hutu Power yari shingiye ku ngengabitekerezo ya genocide mu kwezi kwa 7/1994 nyuma y'uko genocide yari imaze guhagarikwa yahunze igihugu ariko afatirwa mu Buhinde ahita yoherezwa mu Rwanda amaze kugezwa mu Rwanda urubanza rwe rwahise rutangira tariki ya 13 z'ukwezi kwa mbere 1997 Kigali maze bigeze tariki ya 14 z'ukwezi kwa kabiri 1997 yahamijwe icyaha cya genocide ndetse n'ibyaha byibasiye inyoko muntu ahita akatirwa igihano cy'urupfu iki gihe mu Rwanda Karamira Ford wari amaze gukatirwa igihano cy'urupfu yahise agihabwa kuko n'ubundi igihano cy'urupfu cyari kikiri mu mategeko ahana y'u Rwanda Karamira Frodouari wafatiwe mu Buhinde afatiwe mu buhungiro ari mu bantu bahawe igihano cy'urupfu ubwo cyatangwaga Karamira yahise ajuririra icyo cyemezo ku rukiko rw'ubujurire rwa Kigali ariko ubujurire bwe buteshwa agaciro igihano kigumishwaho igihano gishimangirwa n'uru rukiko rw'ubujurire hari tariki ya 12 z'ukwezi kwa 9/1997 ndetse ntibyanatinze kuko cyahise kinashyirwa mu bikorwa tariki ya 24 z'ukwezi kwa 4/1998 aho yahaye ikigihano cy'urupfu arashwe aho yari kumwe n'abandi bantu 21 gusa nyuma y'uko ikigihano cy'urupfu gitanzwe cyavanywe mu mategeko ahana y'u Rwanda iyi politiki ya Hutu Power niyo ngingo twagarutseho uyu munsi ndetse twanavuze n'uburyo yanashyizwe mu bikorwa ishyiraho igisa n'ihuriro cyo guhuza abahutu bose mu ntego n'imigambi yo kurwanya abatutsi iki kiganiro ngisoreje ahangaha ndabashimira mwese mwadukurikiye mukomeze mukore subscribe tujye tubana mu biganiro nk'ibi bungura ubumenyi ku mateka yaranze igihugu cy'u Rwanda yabasanzwe nafitanye isano na genocide yakorewe abatutsi wagutegura iki kiganiro ni Bizimana Christian nge wakikugejejeho mu ijwi nitwa Prudence Nsengumukiza
dushaka politiki rero y'ubumwe nyabwo munyarwanda munyarwanda kazi abantu bose. Animation zituma abantu batibuka ibibazo bari bafite baramuririmba baramuramya ndetse baramwambara muri make nta tandukanizo ryari hagati ya leta na mugoma. Iyo Repubulika yaranzwe ahanini n'igitugu ari nabyo byatumye Abanyarwanda b'ingeri zose baba bo hanze ndetse n'abo mu gihugu hagati biyemeza kwigobotora iyo ngoyi. Nibwo hakoreshejwe intwaro kuko iyo mishyikirano yari imaze kunanirana. Tariki ya mbere z'ukwa cumi mu mwaka w'1999 umutwe w'inkotanyi uyobowe na Jenerali Majoro Fred Rwigema wiyemeje inzira yo kubohora u Rwanda. Intambara itangiye ubutegetsi bwariho bushyira mu buroko aho bitaga ibyitso by'inkotanyi. Abenshi muri bo bahatakarisha ubuzima abandi bahinduka ibimbuga. Kuburanisha aho bitaga ibyitso nabyo byari ikinamico nk'izindi. Tekereza ko umucamanza mukuru yari Bagosora Theoneste koloneli mu ngabo za Habyarimana naho uwaburaniraga ibyo byitso yari Mbonampeka Stanislas uzwiho ibitekerezo bidatandukanye na busa n'ibya Bagosora. Maze kumva ibyo ubushinjacyaha buzaba bwafasheho ukuri mu bimaze kuvugwa hano kugira ngo ngire icyo nabivuga uko bimaze kuvugwa hano byose ndumva kuri njye ndabona nta na kimwe kimuhama. Ndumva nzavuga ibyo procureur bazavuga ko bimuhama akabitangira n'ibimenyetso nzaba ngira icyo mbivugaho icyo gihe. Iyo ntambara yateye ingufu abashakaga kurwanya igitugu no kugaragaza ibitekerezo byabo. Biragaragara ko hari abantu bamwe biyemeje gukoresha imbaraga gukoresha turashaka kwamagana ari amarorerwa iriya politiki ya ruvumwa yo gutsembatsemba. Iyi politiki batubwiye kuri 15/11 igihe Mugesera yakoreraga mitingi ku Kabaya akavuga yuko ngo inzira yoroshye izatuma emerezi ikomeza gutegeka ari ugutsembatsemba ari ugukenyeta amajosi. Twebwe rero ibyo ni byo twamagana. Dushyigikire twese ko iriya mishyikirano yarusha yarangira vuba kandi ikabako ko umuti w'ingirakamaro w'amahoro muri iki gihugu. Niyimwiyame abagerejeho bavugisha bavanga mu byabo by'uko banga imishyikirano yarusha kandi bakayanga nta yindi nzira bafite. Barabafata uko bari babavanga n'ubukene wabonamo babavanga n'ubujyahabi. Nimwihutishe rero igitekerezo cyanyu kugira ngo imishyikirano yihute
nta yindi nzira yatuma abanyarwanda kongera kugira ihumure mu gihugu cyabo. Imishyikirano yarabaye rero, ngaho Goma, ngaho Sere, ngaho Dar es Salaam, ngaho Ngondore ndetse na Rubavu. Amahanga yadufashije gushyigikira imishyikirano. Habayeho rusha ya mbere, ya kabiri, ya gatatu ndetse n'iya kane yo kugabana ubutegetsi, kugendera ku mategeko, gucyura impunzi no kuvanga ingabo.